Inyungu za nyirakabari nuko we abo bakira nundi baza bakanywa inzoga zigashira akajya kurangura. Hatarimo abo bana b'abakobwa se ntabwo bakira baza. Nyanumva abakuru bavuga ngo n'umujyi utarimo indaya ntushyu. Ngora nakabari katarimo uburaya ntabwo kajya gashyuha. Abana bari munsi y'imyaka cumi n'umunani barungurwa cyane kandi baba bana sinzi babaye n'ibisindisha. Babasikisha n'izo nyama ni iki. Nyine nari nshinzi ko nuko ngo ubikoze nyine amuha amafaranga 500. Ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya kwifuriza ikaze wewe wese mu kubana natwe ngibutse ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira ishakira urukumbi ry'amakuru yisewe mu Rwanda mu karere ka Ruhango hari ntabaza inkuru ibabaje aho havumbuwe isoko bacururizamo abakobwa mbese aba bantu bacuruza abakobwa ni bantu ki ubuyobozi bwa butangaza iki kuri ibi bintu bitangazwa mu Ruhango mbese ibi ngibi umuntu yaba yabivugaho iki cyangwa se amategeko ahana mu Rwanda yaba ateganya iki ku bantu baba bakora ibyaha nk'ibi ibi byose ni ibikubiye mu makuru twaguteguriye ndetse dufite n'ubuhamya mu buryo bw'amashusho n'amajwi agaragaza iby'iricuruzwa ry'abantu risigaye ryibereye mu Ruhango icyo tugusaba duteye inkunga uyu munsi maze urebe munsi ya kino kiganiro handitse ijambo subscribe cyangwa abone harebe maze ukandeho n'akazogera kahazuga kande kugira ngo wemeze ko byiteka ryo suzahorana natwe ko ndetse uzahorora nimero ya mbere mu kusacyo ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Reka dufata akaruhuko gato ubundi tuze tukuvine mu sinema singo iby'iyi nkuru ibabaje cyane yumvikanye mu karere ka Ruhango. Nongeye kugwikaze nk'ibisanzwe iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira irindi ryo shakira urukumbi ry'amakuru yisewe mu Rwanda mu karere ka Ruhango humvikanye inkuru yateye abantu batandukanye kugira ubwoba abandi barahahamuka abandi bibaza icyabaye ariko kandi banibaza icyo ubuyobozi bwaba buvuga cyangwa se bugambirira kuba bwakora kuri iki kibazo kikumvikana ariko ababyibajije bose bakomeje kubabazwa n'ibyabaye kuko badafite ukuri mpamo kubyerekeye icyo ubuyobozi bugiye gukora. Ibi by'iyi nkuru turi kukubwira ni inkuru y'icuruzwa ry'abana b'abakobwa rikomeje gukorwa na tumwe mu tubari dusanzwe ducuruza inzoga muri kano karere ka Ruhango. Icyakora bumwe mu buhamya bw'abana batandukanye bagiye bahura n'iri hungabana bakemeza yuko ngo aba bana ari kimwe mu bikurura abakiriya baba bantu bacuruza aya mayoga ngo kuko umuntu agura inzoga bakamwongeza umukobwa ngo uwo mukobwa yamara gusambanywa n'aba basinze ngo akaza guhabwa amafaranga 500 y'u Rwanda. Aba bana mu gahinda kenshi barabisobanura bagira bati bamara kugugurira inzoga nyine basinze ubwo bahita banagucuruza bakaguha umugabo akagusambanya utanabizi. Ni n'umuntu aratujyana tukajya mu kabari tukajya kwinywera inzoga akaduha amafaranga tukayakore. Mujya akora mute rero turasambana nk'akabari ukunda kujyamo turaza gukambwira ku ruhande kaba karimo abana nka bangahe bafite imyaka nk'ingahe abari benshi abangaba tuba turi kureba inyungu za nyirakabari nuko we abo bakira n'undi baza bakanywa inzoga zigashira akajya kurangura. Hatarimo abo bana b'abakobwa se ntabwo bakira baza. Nyanumva abakuru bavuga ngo n'umujyi utarimo indaya ntushyu. Ngora nakabari katarimo uburaya ntabwo kajya gashyuha. Abana bari munsi y'imyaka cumi n'umunani barungurwa cyane kandi baba bana sinzi babaye n'ibisindisha babasikisha n'izo nyama ni iki. Nyine nari nshinzi ko nuko ngo ubikoze nyine amuha amafaranga 500. Nimba ari bibiri bavuga ngo amuha 500 andi akabaye n'imyenda. Abo bana rero baraza bagaceza hamwe na bamwe mukajya kumva araje ati midari nyandike midari ukabona baramusohokanye baramujyanye. Ubundi abagabo barabanza bakirukana abagore bamara kwirukana abagore bakazana indaya mu kabari bakajya bacuruza abana b'abakobwa ubundi bakajya bambika imidari ubundi bakabona icyashara. Imyaka 12 13 14 buri mugoroba guhera saa 10 n'ebyiri kugera saa 5 z'ijoro
nyuma yuko aba bana bo mu murenge wa Kinazi mu karere ka Ruhango batangaje ibingibi yuko ututubari dukoresha aba bana b'abakobwa mu bikorwa byo gucuruza inzoga maze bakabakoresha ubusambanyi. Uyu mwana watanze ubuhamya ufite imyaka 17 watewe inda akiri muto cyane akaza gutererwa inda muri aka kabari cyane ko kuri ubu afite imyaka 17 kuri ubu arimo afite akana gafite umwaka umwe n'amezi arenga. Icyakora kandi ibi ngo bikaba bidakuraho abagabo gukomeza kubakorera ibyamfura bi, nawe arakomeza agira ati hamwe na mukajya kumva araje ati nidari nyandike nidari ukabona baramusohokanye baramujyanye. Ubundi abagabo barabanza bakirukana abagore, bamara kwirukana abagore bakazana indaya mu kabari bakajya bacuruza abana b'abakobwa, ubundi bakajya bambika imidari, ubundi bakabona icyashara. Imyaka 12, 13, 14 buri mugoroba guhera saa 12 kugera saa 5 z'ijoro. Usibye kuba abana batangaza ibi, umwe mu bashyirwa mu majwi ko yaba ari we nyirabayazana w'iricuruzwa ry'abantu witwa Rutebuka Maritini uzwi ku izina rya Midari, nawe wavugwaga cyane muri ibi bikorwa ahakana ibyo gucuruza abana, akavuga yuko hari abana akunze kwirukana bashaka kwinjira mu kabari ke ngo kuko ngo baba bahaje bakaza gutegereza abo bakirya, ariko kandi bamara kuhagera ngo uyu mugabo akabirukana. Gusaba abana kuko abagabo baba bahari ngo baje kwicuruza ngo aba bana bagahita babasamira hejuru. Gusa kandi uyu mugabo uhakana ibi nawe yabitangaje agira ati uramwirukana ntutume yinjira bitewe yuko ubona atujuje, we akugira ngo agende atahe akabari hafi ahangaha begamye ku bigori hariya urabona niho bari. Nyuma yuko ibi byose bibaye, umunyamakuru yashatse kumenya icyo ubuyobozi bwabutangaza kuri iki kibazo, maze umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valensi abwira itangazamakuru ko iki kibazo batari bakizi, icyakora bagiye kugikurikirana ndetse n'iricuruzwa rikaba ryaburizwamo n'urigizemo uruhare wese akaba yabiryozwa. Mwibutse yuko ibi byose biri kuvugwa ari ibyaha bikomeye ndetse ari ibyaha bibabaje. Ibi kandi bije bikurikirana n'inkuru yumvikanye mu karere ka Bugesera ahavugwaga abana basunika simbabara, ariko bikaba byaje gukurikiranwa n'akarere ka Bugesera ndetse kuri ubu bikaba byaramaze gufata umurongo. Reka mwibutse yuko itegeko nomero 68 akarongo 2018 ryo kuwa 30/8/2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange mu ngingo yaryo y'123 umuntu uhamwa n'icyaha cyo gufata umwana ku ngufu ahanishwa igihano kitari munsi y'imyaka 20 ariko ari igihano kitarenze imyaka 25. Iri tegeko kandi rikomeza rivuga yuko iyo gusambanya umwana byakorewe ku mwana uri munsi y'imyaka 14 igihano kiba igifungo cya burundu kidashobora kugabanywa kubera impamvu nyoroshya cyaha. Iyo gusambanya umwana ufite cyangwa urengeje imyaka 14 byamuteye indwara idakira cyangwa se ubumuga igihano kiba igifungo cya burundu. Iyo gusambanya umwana byakurikiwe no kubana nk'umugabo n'umugore igihano kiba igifungo cya burundu kidashobora kugabanywa kubera impamvu nyoroshya cyaha. Ibi nibyo twetwe gutegura muri aya makuru. Icyo tugusaba nuko wadutere inkunga uyu munsi ukareba munsi y'ikino kiganiro handitse ijambo subscribe cyangwa abone, harebe maze ukandeho n'akazogera kahaza ugakande kugira ngo wemeze ko by'iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho uwo munsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose kandi turabifuriza ko mwaha kandi mukaronka.